Tonde Rwarutabura, ugiye gukina na Yanga, ndi kubona ariko wahabije ikipe. Ngiye kuyishwanyaguza. Nuvuga ngo uri kubona ikipe ya Yanga uri buze kuyitsinda? Oya, Yanga ni ikipe ikomeye hano mu aka karere, ariko turakina tu. Murakina. Kandi nishimira kubera zinanga ikumva ubutumire bwacu. Wenda ni nk'uwe mukinnyi wa Yanga wumva uguteye ubwoba? Oya, Yanga ifite abakinnyi bakomeye bose, ariko naboneye ubwoba. Twese twagiye mu kibuga se tuba tugiye gukina 11 kuri 11. B'abazungu se? 11 abajyamo bose nta kibazo. Ako uretse gatona n'ubu ngubu ntago ukivuga rumwe na Wasiri ku bintu bijyanye na 11 b'abazungu. B'abazungu? Oya, ngiye umukinnyi wese ajyamo abakina Rayon Sport na bya Wasiri bya Wasiri byanjye n'ibyanjye. Rwarutabura niwe muntu wenyine muri uru Rwanda utajya wumva ibintu bya 11 b'abazungu Wasiri yazanye. None se umunyarwanda wanjye naba narokese namuzanye kwica cyane namuza kujya kuminge. Ibi bintu kujya mu kibuga. Rero tangaza we, tangaza Rwarutabura, tangaza. Ntangaza ibyo nakubwiye nabikubwiye byarangiye. Icya mbere nuko Yanga ntitsinde cyatukanganya. Unuvuga ngo urimo uratera ubwoba mukeba wawe APR. APR Yanga ni ikipe y'abaturage. Wumvishe Rayon Sport ni ikipe y'abaturage. Naho ikijyanye na Singida se ubutumwa bukomeye buriya nutsinda Yanga urabutanze? Oya, Singida ifite ibibazo bikomeye, ahubwo ndimo ndabwira abayobozi bacu ba Rayon Sport badushake nk'imodoka nka 500 tuzagenda muri Tanzania, hano hirya ni hafi. Hano hirya. Ibyangombwa turabifite. Njyewe buriya nzagenda n'ikihe cyangombwa buriya? Ubwire shobuza nyine kigushakira. Ubu tuvugana nawe databuja. Nzagenda kuri passport byakumvikana. Uguje kuncuruza. Oya, ariko ntago ari byo ngibyo. Rwarutabura, umwe mu bantu bakunda kwipampa cyane baba bambaye nk'ibiro 25 by'imyambaro ya Rayon Sport, mbega tentire dore urabona? Ewana. Nk'ubwo ibyo bintu ntago babikuremereye, nk'iyo tentire ihagaze amafaranga angahe? Ahangaza. Za note za tarane nyine. Aba ni bya bisho. Kubona ibintu bikomeye cyane biri ku rundi rwego Rwarutabura. Reka manje kwisama kasiko. Genda usamure. Ngura karyo apfa. Ifite ibibazo nk'ibyanjye nawe bizuba. Rega no kuvuga bavuze amagambo kare. Babanza kutugambana batutwaye ibikombe bibiri. Ubundi baravuga ngo iyo ugize nabi nawe baraguye mu kiro. Babanze kutugambana babandi bamwe babakinyi batwibaga bamaze kutwiba none nayo bagiye kuyihombye, ubu APR nayo barayihombeje. Reba abantu bari APR, reba bakinyi yazanye. Bose nibagiye kuyihombye. Ubu niba none kandi reba nk'umuntu wembwa miliyoni 70 80. Kandi ngiye iwanjye ku munsi nyiga bitanu setena nijoro. Cyo kuzape yari ifite amafaranga menshi. Wowe kutagiye kuyirya se? Nabo abantu bazavamo. Wowe kutagiye kuyirya bazayabona amafaranga. Yaje ngo babare amafaranga ngaleta. Isha miliyari. Ya mai ngamwaka. Sawa, turakoze. Uyu Ferguson agiye kumutamo. Mukubite Canovirus. Ferguson hagarara neza bro, hagarara neza. Mukubite Canovirus. Agafate. Ferguson na Rwarutabura. Undi Ariane agomba kuza kwa Ferguson. Agomba guhahira. Akaba amaye. Amaye nkawe. Sawa. Nta mwamupfa cyangwa nta n'umwami wica hica rubanda. Turabakunda cyane. Ferguson fata chance. Yanga ishyiramo bibiri. Okay, Rwarutabura fata chance. Amina. Sawa, umwanzi apfe. Tonde Rwarutabura, ugiye gukina na Yanga, ndi kubona ariko wahabije ikipe. Ngiye kuyishwanyaguza. Nuvuga ngo uri kubona ikipe ya Yanga uri buze kuyitsinda? Oya, Yanga ni ikipe ikomeye hano mu aka karere, ariko turakina tu. Murakina. Kandi nishimira kubera zinanga ikumva ubutumire bwacu. Wenda ni nk'uwe mukinnyi wa Yanga wumva uguteye ubwoba? Oya, Yanga ifite abakinnyi bakomeye bose, ariko naboneye ubwoba. Twese twagiye mu kibuga se tuba tugiye gukina 11 kuri 11. B'abazungu se? 11 abajyamo bose nta kibazo. Ako uretse gatona n'ubu ngubu ntago ukivuga rumwe na Wasiri ku bintu bijyanye na 11 b'abazungu. B'abazungu? Oya, ngiye umukinnyi wese ajyamo abakina Rayon Sport na bya Wasiri byanjye n'ibyanjye. Rwarutabura niwe muntu wenyine muri uru Rwanda utajya wumva ibintu bya 11 b'abazungu Wasiri yazanye. None se umunyarwanda wanjye naba nararokese, namuzanye kwica cyane, namuze kujya kuminge. Ibi bintu agomba kujya mu kibuga. Rero tangaza we, tangaza Rwarutabura, tangaza. Ntangaza ibyo nakubwiye nabikubwiye byarangiye. Icya mbere ni uko Yanga ntitsinde cyangwa tukanganya. Unuvanga urimo uratera ubwoba mukeba wawe APR. APR Yanga ni ikipe y'abaturage. Wumvise Rayon Sports ni ikipe y'abaturage. Naho ikijyanye na Singida si ubutumwa bukomeye buriya nutsinda Yanga urabutanze? Oya, Singida ifite ibibazo bikomeye, ahubwo ndimo ndabwira abayobozi bacu ba Rayon Sports badushake nk'imodoka yenda nka 500 tuzagenda muri Tanzania, nano hirya ni hafi. Nano hirya. Ibyangombwa turabifite. Njyewe buriya nzagenda n'ikihe cyangombwa buriya? Ubwire ishoboza nyine kigushakira. Ubu tuvugana nawe databuja. Nzagenda kuri passport byakumvikana. Uguje kuncuruza. Oya, ariko ntago ari ibyo ngibyo. Rwarutabura, umwe mu bantu bakunda kwipampa cyane baba bambaye nk'ibiro 25 by'imyambaro ya Rayon Sports, mbega tentire dore urabona. Ewana. Nk'ubwo ibyo bintu ntago babikuremereye, nk'iyo tentire ihagaze amafaranga angahe? Ahangaza. Za note za tarane nyine. Aba ni bya bishoro. Kubona ibintu bikomeye cyane biri ku rundi rwego Rwarutabura. Reka manje kwisama kasiko. Genda usamure. Story ivuga yuko Muyango na Kimenyi batandukanye bibi cyane. Yaramuhombeje ku Kimenyi ibere byige muri Amerika. Yaramuhunze. Ariko ntago ameze nkaho ate yanganye nawe nagende babanze bamugore nkuko natwe bagiye batuburura. Sibamuhombeje. Kandi yari inshuti reka wa musesenguzi. Mama mukwiye munsi y'igitanda. Rwarutabura. Ngo nawe uri umuzungu ariko. None se niteteye sinonateye abazungu. None nawe uri muri babandi 11 bavuze. Yindi wa 12. Nabyo niziko ndi wa 12. Aha, none se intore yo day wenda turimo tuganira umbwira yuko Yanga mugiye kwikubita mukayisuzugura nubwo ari ikipe y'abaturage, ariko Singida yo igowe. Singida iragowe kandi buriya twegega twageze mu matsinda, niyo mpamvu ya makipe bagenda bayahuza ya makipe yandi, kuko twegega twebwe twari mu matsinda banabizemo. Singida ifite ibibazo, ntabwo naherukaga Tanzania bamuvunye bake none bagarutse bagomba kongera kutujyana twese tukagenda twese nk'ababurega urabizi. Yego, ariko baragushinja ko warose tombora ya APR, tombora Pyramide. Naroze APR? Tombora Pyramide? Ese kafu APR ayizi? Nyine ngo warayiroze APR ngirongera tombora Pyramide. Ndakubaza APR kafu irayizi? Irayizi. Nyine izi kwa kuri amakipe mu manegeka. Ese ibyo bintu byo kuragatombora byo urabivugaho iki ko babigushinje wowe na wasiri ko mwaroze? Ubundi barabacumwe mu Kinyarwanda ngo tetesha umwana akaba kwa konde. Ariko numvise ngo noneho ngo babandi bari APR none se impamvu yatombe APR nyine babandi bari barayimaze nyine bayizengereje. Buriya nibo bayiheneye nyine. No kuvuga ngo bakimara gutombora ikipe ya APR FC, ikintu cyaje kubaho ni kimwe, ngo abafana ba Pyramide ngo bahise baboneka mu Rwanda, kandi ngo niwo mufana mukuru wa Pyramide mu Rwanda. Ya, kuvuga ngo ikipe ntabwo ndi umufana mukuru, ngende umukunzi abafana babandi bagenda mu muhanda. Wari umukunzi wa Pyramide? Wese ndi umukunzi wa Pyramide, ngende umufana mukuru w'u Rwanda. Umufana mukuru. Ubutumwa rero wakwihera Rujugiro. Rujugiro nyine niyihangane akebo kagiye wa mugarura. Ubazanye abanyamahanga ngo bagira gute tuzari buzakomeza n'uzatambira. Bivuze ngo uno munsi igipimo cyawe kiri buze kugaragara ku ikipe ya ira stade, nibwo bagiye kubona kuri sport ikipe ya mbere ifite abafana benshi. Na Yanga ngo yazanye imodoka hafi 400. Ubwo se nta mpungenge ufite z'uko wenda bari buze kurusha? Ariko ntagiye impungenge gute iyo ugiye guhinga ntabwo bitwaza isuka n'umujyojyo n'umuho kugira ngo isuka ikutse uhite uyikwikira. Ariko sha dore uhagaze ikiro 20 cy'imyenda rwose ya Rayon Sports. Imyenda yonyine gusa se. N'amaraso ni reba n'ibirungo hose. Aha. Reba n'ibirungo birimo byose. Ibirungo. Bihagaze za taranti. Taranti se n'amafaranga. Ewa na 11 n'abazungu kabisa nkuko bivuga. Ubu naje hano kwa Ferguson kugira ngo abanze acangemo akantu ngende mfite murari. Ferguson. Wowe Okay, Ferguson ntari bi. Nayo n'umure cyane. Ferguson baze bamugurire ahangaha rero Nyamirembe. Naho mahirano kwa Ferguson na mamero tuhahira. N'umwanya hano kwa Ferguson ni nawe umukobwa wanjye akunda guhura na mama Gomez. Okay. Ferguson uramwamamarije rero kuri televiziyo. Nta kibazo n'umuturage, ntabwo abana babura arahari. Ntabwo abana babura arahari. Ariko Ferguson ashobora kuba ari umwana mwiza kuri wowe pe. Nta n'umutima munini wagiye kunshyiramo icyuma ngende mfite morale. Maze nica inzoka zo mu nda. Ugiye kwica inzoka zo mu nda. Ayiwe data we. Rwarutabura. Ese wenda ni nk'abakinnyi batandatu ba Rayon wa Sport watubwira wizeye ko bari buze gufatira bazizi? Burya baravuga ngo iyo ufite abana bose mu rugo bafata kimwe. Iyo wizeye, iyo uvuze umwe ngo ndamukunda, babandi babe bigoye. Abana bose ni bamwe. Ubanza mu kibuga wabikwe bose ntiyajyamo, ubona ko ni papi hano hose. Uvuza ndayivuza undatasa 8 z'ijoro. Umunsi mama Gomez azambonesha. Igiswahili ariko ngo kimeze nabi cyane, ngo urimo urakiga cyane ngo ugiye kwambuka. Bana nabapenda sana batakuja Rwanda baba yangu, bana ni bakwetu. Asante nashukuru baba. Nashukuru Yanga naipenda sana baba. Tuko bakwetu. Naho ku kintu umuntu witwa Muyango uramuzi? Muyango ndamuzi. Muyango muzi iki? Uravuga Muyango uwe wakimenye? Wakimenye. Ngo barashwanye simbizi. Barashwanye babatandukanye simbizi. Baratandukanye. Niko mbyumva ariko nawe. Yego, nanjye niko mbyumva. Ariko ngo Kimenyi ngo yari inshuti yawe byahatari. Kimenyi yari inshuti yanjye. Yajyaga ngura n'akantu. Ubwo yavuye muri siporo, yabaga muri APR, acyagiye ndwaye yanyoreje 10,000 ndi kwa muganga. Yihangane nyine. Naho Muyango wese nta kintu yakoherereje. Muyango se umugabo yaguhaye wajya kwaka umugore. Story ivuga yuko Muyango na Kimenyi batandukanye bibi cyane. Yaramuhombeje ko ubu Kimenyi yibereye byigiye muri Amerika. Yaramuhunze. Ariko ntabwo ameze nkaho ndi bafatiye Kampala agiye ntabwo ameze nkaho. We yagiye neza. We yagiye neza. Ijambo rimwe kuri Mucyo Anta. Ate yanganye nawe nagende babanze bamugore nkuko natwe bagiye batugorora. Sinabahombeje. Kandi yari inshuti yanjye nyine. Si ubona twe tutagura inkweto bakona bambaye bambaye inkweto nziza kandi tuba twavunitse. Ahubwo ndababaye kuba ateye no match. Nawe Rikari? Rikari wa musesenguzi. Muba mukwiye munsi y'igitanda. Cyo muri hotel. Ngo muri hotel ikibazo yibagiwe gufunga telefone. Yibagiwe gufunga telefone. Ake yafunga telefone nabwo bari kumufata. Bari kumukeka yo bakoresha noza ya satellite cya drone. Aha muri nawe bwa telefone kwifata nkijugunya hano mu cyobo. Nawe Rugaju nyine bihangane barabose bihangana nyine. Si impamvu APR datirembe si bo bahombeje APR bayimaze. Ako ngo ni ministeri bahombeje ntago ari APR. Sha simbizo no. Baragiye ngo badaha ubutunzi bwa ministeri y'ingabo. Iyo nabonye ibihe by'abana banje shima Imana ibyo mbaza ntago mbizi. Kuri bose se bamaye ibirayi cyo kuzenda nuza yamaye ku birayi by'abana. Inde Regani yarakwemera bose nari ndabakunda. Rega bihangane bazavamo nta shini ndacika. Na Ferguson tumubwire yihangane. Ferguson zaba cyago kajye kungura icyuma kamo mureye wacu byata. Nubona n'umugore mwiza. Rega tugira abagore beza b'inzobe niyo mpamvu. Tuba twarahebye. Ni bya bishoro. Byose bisaba ibishoro. Ni ibishoro nyine. Ubona tutabyara abana b'inzobe. Yabo byara abana b'inzobe. Sobonye no mu rugo. Nanjye ariko nzabyara umwana w'inzobe. Yego papa, aho bajya kuguha igikoma ndabaye ngiye nakuba ngo banywe igikoma mu rugo. Ntabwo banywe igikoma kinywa abantu. Aha. Ubwo uko mbanje nanga igikoma koko Rwarutabura. Koma nige wambarije uri mwambaza ucuruza amagambo. Akoreka nkubaze. Waretse nkakubaza. Iyi tentire igogaza ngahe? Iyi tentire ubundi ngiye na mama Gomez tugiyeyo inyanya yari twatanze nawe mu musatsi twatanze nka 60. Wowe uwawe ubwo nawe ni 40 ubwo inote 100 kabera giye iguruka nka Messi. Shana Messi bose si mubare yose n'ubose. Ni uko ngo ahangane Nyabugogo ku muvandimwe bita Mushi kwa manager n'ubinkora byose. Nuvango niwe uko managinga akakumenya buri kimwe cyose. Byose muri rese yagiye gukina hagati ngo ufate fresher tazasaza na fresher ufite imisatsi ye ipfuka nk'iyo yawe mwe wawe yo mu mutwe. None se ijambo rimwe kuri boss wa Star. Nafite ndamushimira cyane. Ubu ntabwo nagabana baburara nubwo kuvuga ngo baramarasiyo ndimo gushwanyaguza bose. Basi wamubwiye ko mukunda se? Uyu rukundo rurigaragaza. Ukunze umuseni ntago abibona. Uzamubwire rero yuko tumukunda cyane kandi dukeneye yuko imodoka zigenda hose. Abagenzi bose kujya mu majyepfo ni sitari. Abajya Gisenyi Ruhengeri ni sitari. N'amabisi twayazanye. Twanye n'amabisi. Amabisi yaje babwira yandagezweho ugenda wagira ngo uri mu ndege. Oya, ntabwo yandi ibintu twe dufite zazo twazanye za drone nshyashya. Okay, rero gira icyo ubwira umufana wa Rayon aho ari hose. Oya, twiga abafana bose n'abano ba Nyamirembe bose baze stade ku mahoro. Utareba match uno munsi, ibirori birahari, cyo kurya cyari, byo kunywa birahari, abahanzi babonye ko twashwanye kuzanuza. Toka abafana bayanga nibambona bagira ngo twazanye. Baragira ngo twazanye, ariko rero ntabwo umeze nka Kofi Olomide. Utajya ngo ndi Kofi, utayivuga ngo umeze nka Kofi. Wapi, uri gusa nka Neymar. Ubundi naye nta kibazo, Neymar azaza mu Rwanda ejo bundi. Neymar uno munsi uratera penalty. Ikarime kamangere ku mahoro. Okay. Sawa, tushimiye Ferguson waduhaye no mwanya ugiye kugutamo kuri miliyoni. Ko nawe n'uye Nyamirembe bose ubabwire unagacisheho bajye baza bahaye neza, afite ibyo kurya, ibishyimbo nta yindi bintu byose. Okay. Abo nasiko ndabwira vuga nasiko izaze imenemo hano hose. Sawa, ubwo ngubwo ibyo ngibyo nta kibazo. Rero reka tubashimire. Ntabashimiye kuva kare. Okay. Turazingaye. Wanarakaye. Harakara. Ona wa perezida afite darakase na pe atombe ni pyramide ni pyramide. Ya kipe ya uvugira tonde. Rwarutabura. Ugiye gukina na Yanga, ndikubona ariko wahabije ikipe. Ngiye kwishwanya gusa. Nuvango uri kubona ikipe ya Yanga uri buze kwitsinda. Oya, Yanga ni ikipe ikomeye hano mwaka karere, ariko turakina tu. Murakina. Kandi nishimira kubera zinanga ikumva ubutumire bwacu. Wenda ni nkuwe mukinyi wa Yanga wumva uguteye ubwoba. Oya, Yanga ifite abakinyi bakomeye bose, ariko naboneye ubwoba. Twese twagiye mu kibuga se tugiye gukina 11 kuri 11. Babazungu se. 11 abajyamo bose nta kibazo. Ako uretse gatona n'ubu ngubu ntago ukivuga rumwe na Wasiri ku bintu bijyanye na 11 b'abazungu. Oya, ngiye umukinyi wese urajyamo abakina Rayon Sport na bya Wasiri bya Wasiri byanjye n'ibyanjye. Rwarutabura niwe muntu wenyine muri uru Rwanda utajya wumva ibintu bya 11 b'abazungu Wasiri yazanye. None se umunyarwanda wanjye naba nararokese namuzanye kwica cyane namuze kujya kuminge. Ibi bintu kujya mu kibuga. Rero tangaza we, tangaza Rwarutabura, tangaza. Ntangaza ibyo nakubwiye nabikubwiye byarangiye. Icya mbere nuko Yanga ntitsinde cyatukanganya. Unuvanga urimo uratera ubwoba mukeba wawe APR. APR Yanga ni ikipe y'abaturage. Umvishe Rayon Sport ni ikipe y'abaturage. Naho ikijyanye na Singida se ubutumwa bukomeye buriya nutsinda Yanga urabutanze? Oya, Singida ifite ibibazo bikomeye, ahubwo ndimo ndabwira abayobozi bacu ba Rayon Sport badushake nk'imodoka nka magana tuzagenda muri Tanzania, nano higa ni hafi. Nano hirya. Ibyangombwa turabifite. Njyewe buriya nzagenda n'ikihe cyangombwa buriya? Ubwire shobuza nyine kigushakira. Ubu tuvugana no databuje. Nzagenda kuri passport byakumvikana. Uguje kuncuruza. Oya, ariko ntago ari ibyo ngibyo. Rwarutabura, umwe mu bantu bakunda kwipampa cyane baba bambaye nk'ibiro 25 by'imyambaro ya Rayon Sport. Mbega tentire dore urabona. Ewana. Nk'ubwo ibyo bintu ntago babikuremereye. Nk'iyo tentire ihagaze amafaranga angahe? Ahangaza. Za note za tarane nyine. Aba ni bya bishoro. Kubona ibintu bikomeye cyane biri ku rundi rwego Rwarutabura. Reka manje kwisama kasiko. Genda usamure. Winugura karyo afavu. Ifite ibibazo nk'ibyanjye nawe bizuba. Rega no kuvuga ngo bavuze amagambo kare. Babanze kutugambana batutwaye ibikombe bibiri. Ubundi baravuga ngo iyo ugize nabi nawe baraguhemukira. Babanze kutugambana babandi bamwe babakinyi batwibaga bamaze kutwiba none nayo bagiye kuyihombye, ubu APR nayo barayihombeje. Reba abantu bari APR, reba abakinyi yazanye. Bose ntibagiye kuyihombya. Ubu niba none kandi reba nk'umuntu wembwa miliyoni 70 80. Kandi ngiye iwanjye ku munsi nyiga bitanu setena nijoro. Cyoko za pe yari ifite amafaranga menshi. Wowe kutagiye kuyirya se? Uraba abantu bazavamo. Wowe kutagiye kuyirya? Bazavamo. Bazayabona amafaranga. Yaje ngo babare amafaranga ngari. Isha miliyari. Ya mai ngamwaka. Sawa, turakoze. Uyu Ferguson agiye kumutamo. Mukubite Kanobilisi. Ferguson hagarara neza bro, hagarara neza. Mukubite Kanobilisi. Kuramo ingofero. Agafate. Ferguson na Rwarutabura. Undi Ariane agomba kuza kwa Ferguson. Agomba guhahira aha Ubona ko abamaye Maye nkawe. Sawa. Nta mwami upfa cyangwa nta n'umwami wica hica rubanda, turabakunda cyane. Ferguson fata chance. Yego. Yanga ishyiramo bibiri. Okay, Rwarutabura Yes, fata chance. Amina. Sawa, umwanzi apfe. Tonde. Rwarutabura ugiye gukina na Yanga, ndi kubona ariko wahabije ikipe. Ngiye kwishwanyaguza. Nuvuga ngo uri kubona ikipe ya Yanga uri buze kuyitsinda. Oya, Yanga ni ikipe ikomeye hano mu mwaka karere, ariko turakina tu. Murakina. Kandi nishimira kubera azinanga ikumva ubutumire bwacu. Wenda ni nk'uwe mukinnyi wa Yanga wumva uguteye ubwoba? Oya, Yanga ifite abakinnyi bakomeye bose, ariko naboneye ubwoba. Twese twagiye mu kibuga se tuba tugiye gukina 11 kuri 11. B'abazungu se? 11 abajyamo bose nta kibazo. Ako uretse gato na n'ubu ngubu ntago ukivuga rumwe na Wasiri ku bintu bijyanye na 11 b'abazungu. B'abazungu. Oya, ngiye umukinnyi wese ajyamo abakina Rayon Sport na bya Wasiri bya Wasiri byanjye n'ibyanjye. Rwarutabura niwe muntu wenyine muri uru Rwanda utajya wumva ibintu bya 11 b'abazungu Wasiri yazanye. None se umunyarwanda wanjye naba nararokese namuzanye kwica cyane namuza kujya kuminge. Ibi bintu kujya mu kibuga. Rero tangaza we, tangaza Rwarutabura, tangaza. Ntangaza ibyo nakubwiye nabikubwiye byarangiye. Icya mbere nuko Yanga ntitsinda cyatukanganya. Unuvanga urimo uratera ubwoba mukeba wawe APR. APR Yanga ni ikipe y'abaturage. Wumvishe Rayon Sport ni ikipe y'abaturage. Naho ikijyanye na Singida se ubutumwa bukomeye buriya nutsinda Yanga urabutanze? Oya, Singida ifite ibibazo bikomeye, ahubwo ndimo ndabwira abayobozi bacu ba Rayon Sport badushake nk'imodoka nka 500 tuzagenda muri Tanzania, nano hirya ni hafi. Nano hirya. Ibyangombwa turabifite. Njyewe buriya nzagenda n'ikihe cyangombwa buriya? Ubwire shobuza nyine kigushakira. Ubu tuvugana nawe databuja. Nzagenda kuri passport byakumvikana. Uguje kuncuruza. Oya, ariko ntago ari ibyo ngibyo. Rwarutabura umwe mu bantu bakunda kwipampa cyane baba bambaye nk'ibiro 25 by'imyambaro ya Rayon Sport, mbega tentire dore urabona. Ewana nk'ubwo ibyo bintu ntago babikuremereye, nk'iyo tentire ihagaze amafaranga angahe? Ahangaza za note za tarane nyine abone byane byabisho. Kubona ibintu bikomeye cyane biri ku rundi rwego Rwarutabura. Reka manje kwisama kasiko. Genda usamure. Umugore. Story ivuga yuko Muyango na Kimenyi batandukanye bibi cyane. Yaramuhombeje ko Kimenyi yibereye byigiye muri Amerika. Yaramuhunze. Ariko ntago ameze nkaho atihanganye nawe nagende babanze bamugore nkuko natwe bagiye batuburura. Sinabahombeje. Kandi yari inshuti reka wa musesenguzi. Muba mukwiye munsi y'igitanda. Rwarutabura. Ngo nawe uri umuzungu ariko. None se ni tete sinona tete y'abazungu. None nawe uri muri babandi 11 bavuze. Yindi wa 12. Nabyo riziko ndi wa 12. Aha, none se intore yo day wenda kwa turimo tuganira umbwira yuko Yanga mugiye kwikubita mukayisuzugura nubwo ari ikipe y'abaturage, ariko Singida yo igowe. Singida iragowe kandi buriya twegege twageze mu matsinda, niyo mpamvu ya makipe bagenda bayabuza ya makipe yandi, kuko twegege twayi mu matsinda banabize mpamvu Singida ifite ibibazo. Ntabwo naherukaga Tanzania bamuvunye bacyo, none bagarutse bagomba kongera bakongera kutujyana twese tukagenda twese nk'ababurega urabizi. Yego, ariko baragushinja ko waroze tombora ya APR, tombora pyramide. Naroze APR? Tombora pyramide? Mbese kafu APR ayizi? Nyine ngo warayiroze APR ngirongera tombora pyramide. Ndakubaza APR kafu irayizi? Irayizi. Nyine izi kwa kuri ya makipe mu manegeka. Ese ibyo bintu byo kuragatombora byo urabivuga iki ko babigushinje wowe na Wasiri ko mwaroze? Ubundi barabaca mu Kinyarwanda ngo tetesha umwana akaba kwa konde. Ariko numvise ngo none ngo babandi bari ya APR none se impamvu yatombe APR nyine babandi bari barayimaze nyine bayizengereje. Bano bayiheneye nyine. No kuvuga ngo bakimara gutombora ikipe ya APR FC. Ikintu cyaje kubaho ni kimwe, ngo abafana ba Piramide ngo bahise baboneka mu Rwanda, ngo kandi ngo niwo mufana mukuru wa Piramide mu Rwanda. Ya, ni ukuvuga ngo ikipe ntabwo ndi umufana mukuru, njye ndi umukunzi. Abafana ni babandi bagenda mu muhanda. Wari umukunzi wa Piramide? Wese ndi umukunzi wa Piramide, njye ndi umufana mukuru w'u Rwanda. Umufana mukuru. Ubutumwa rero wakwihera Rujugiro. Rujugiro nyine niyihangane, akebo kajya wamugarura. Ngo bazanye abanyamahanga ngo bagira gute, tuzari buzakomeza n'uzataha mbere. Bivuze ngo uno munsi igipimo cyawe kiri buze kugaragara ku ikipe ya Yanga. Ahubwo iriya stade nibwo bagiye kubona kuri siporo ikipe ya mbere ifite abafana benshi. Na Yanga ngo yazanye imodoka hafi 400. Ubwo se nta mpungenge ufite z'uko wenda bari buze kurusha? Ariko ntagira impungenge gute, iyo ugiye guhinga ntabwo witwaza isuka n'umujyojyo n'umuho. Kugira ngo isuka ikutse uhite uyikwikira. Ariko sha dore uhagaze ikiro 20 cy'imyenda rwose ya Rayon Sport. Imyenda yonyine gusa se. N'amaraso ni Rayon. Reba n'ibirungo hose. Aha. Reba n'ibirungo birimo byose. Ibirungo. Bihagaze za taranti. Taranti se n'amafaranga. Ewa na 11 n'abazungu kabisa nkuko bivuga. Ubu naje hano kwa Ferguson kugira ngo abanze acangemo akantu ngende mfite morale. Ferguson. Okay, Ferguson nta ribi. Nayo ni umure cyane. Ferguson baze bamugurire ahangaha rero Nyamirembe. Ni naho mahera no kwa Ferguson. Na rero tuhahirira no mahera no kwa Ferguson, ni naho umukobwa wanjye akunda guhura na mama Gomez. Okay. Ferguson uramwamamarije rero kuri televiziyo. Nta kibazo n'umuturage, ntago abana babura arahari. Ntago abana babura arahari. Ariko Ferguson ashobora kuba ari umwana mwiza kuri wowe pe. Nta n'umutima munini wagiye kunshyiramo icyuma ngende mfite morale. Kwica inzoka zo mu nda. Ugiye kwica inzoka zo mu nda. Ayiwe data we. Rwarutabura. Ese wenda ni nk'abakinnyi batandatu ba Rayon Sport watubwira wizeye ko bari buze gufatira bazizi? Baravuga ngo iyo ufite abana bose mu rugo bafata kimwe. Iyo wize iyo uvuze umwe ngo ndamukunda, babandi babe bigoye. Abana bose ni bamwe. Ubanza mu kibuga wabikwe bose ntiyajyamo, ubona ko ni papyanoza. Uvuza ndayivuza undata 8 z'ijoro. Umunsi mama Gomez azambonesha. Igiswahili ariko ngo kimeze nabi cyane, ngo urimo urakiga cyane ngo ugiye kwambuka. Bana nabapenda sana, batakuja Rwanda baba yangu, bana ni bakwetu. Asante, nashukuru baba. Nashukuru Yanga, naipenda sana baba. Tuko bakwetu. Naho ku kintu umuntu witwa Muyango uramuzi? Muyango ndamuzi. Muyango muzi iki? Uravuga Muyango wowe wa Kimenyi. Wa Kimenyi. Ngo barashwanye simbizi. Barashwanye baratandukanye simbizi. Baratandukanye. Niko mbyumva ariko nawe. Yego, nanjye niko mbyumva. Ariko ngo Kimenyi ngo yari inshuti yawe byahatari. Kimenyi yari inshuti yanjye. Najyaga ngura n'akantu. Ubwo yavuye muri siporo, yabaga muri APR, acyagiye ndwaye yanyoreje 10,000 ndi kwa muganga. Yihangane nyine. Naho Muyango wese nta kintu yakoherereje. Muyango se umugabo yaguhaye wajya kwaka umugore. Story ivuga yuko Muyango na Kimenyi batandukanye bibi cyane. Yaramuhombeje ubu Kimenyi yibereye byigiye muri Amerika. Yaramuhunze. Ariko ntago ameze nkaho ndi bafatiye Kampala agiye ntago ameze nkaho. We yagiye neza. We yagiye neza. Ijambo rimwe kuri Mucyo Anta. Ate yanganye nawe nagende babanze bamugore nkuko natwe bagiye batugorora. Sinabahombeje. Kandi yari inshuti yanjye nyine. Si ubona twe tutagura inkweto bakona bambara abakeye bambaye inkweto nziza kandi tuba twavunitse. Ahubwo ndababaye kuba ateye no match. Nawe Rikari? Rikari wa musesenguzi. Muba mukwiye munsi y'igitanda. Cyo muri hotel. Ngo muri hotel ikibazo yibagiwe gufunga telefone. Yibagiwe gufunga telefone. Ake yafunga telefone nabwo bari kumufata. Bari kumukeka yo bakoresha noza ya satellite cya drone. Aha muri nawe bwa telefone yo kwifata nkijugunya hano mu cyobo. Nawe Rugaju nyine bihangane barabose bihangana nyine. Nisi impamvu APR datere mbese bo bahombeje APR bayimaze. Ako ngo ni ministeri bahombeje ntago ari APR. Cyasimbize no. Baragiye ngo badaha ubutunzi bwa ministeri y'ingabo. Iyo nabonye ibihe by'abana banjye shima Imana ibyo mbaza ntago mbizi. Kuri bose se bamaye ibirayi cyo kuzenda nuza yamaye ku birayi by'abana. Inde Regane yarakwemera bose nari ndabakunda. Rega bihangane bazavamo nta shini ndacika. Na Ferguson tumubwire yihangane. Ferguson izaba cyago kajya kungura icyuma kamo umureye wacu byata. Nubona n'umugore mwiza. Rega tugira abagore beza b'inzobe niyo mpamvu. Tuba twarahebye. Ni bya bishoro. Byose bisaba ibishoro. Ni ibishoro nyine. Ubona tutabyara abana b'inzobe. Babyara abana b'inzobe. Tubabonye no mu rugo se. Nanjye ariko nzabyara umwana w'inzobe. Yego papa, ahubwo bajya kuguha igikoma ndavuga njye ntabwo banywe n'igikoma mu rugo. Nta mugabo anywa igikoma kinywa abana. Aha. Ubwo uri kumva njye nanga igikoma koko rwa Rutabura. Igikoma nijye wambarije, uri umwambaza ucuruza amagambo. Ako reka nkubaze. Waretse nkakubaza. Iyi tentire igogaza ngahe? Iyi tentire ubundi njye na mama gomeze tujyeyo. Inyanya yari twatanze nawe mu musatsi twatanze nka 60. Wowe uwawe ubwo nawe ni 40, ubwo inote 100 kabera giye iguruka nka Messi. Shana Messi bose si mubare yose bose. Ni nuko ngo ahangana ni Nyabugogo ku muvandimwe bita Mushi wa manager n'urinkora byose. Nuvango niwe ukumanaginga akakumenya buri kimwe cyose. Byose ubundi rese wegiye gukina hagati ngo ufate fresheri utazasaza na fresheri ufite imisatsi ye nipfuka nk'iyo yawe umwe wawe yo mu mutwe. None se ijambo rimwe kuri boss wa Star. Nafite ndamushimira cyane. Ubu ntabwo naga abana baburara nubwo kuvuga ngo baramarasiyo ndimo gushwanyaguza bose. Basi wamubwiye ko mukunda se? Uyu rukundo rurigaragaza. Ukunze umuseni ntago abibona. Uzamubwire rero yuko tumukunda cyane kandi dukeneye yuko imodoka zigenda hose. Abagenzi bose kujya mu majyepfo ni Star. Abajya Gisenyi Ruhengeri ni Star. N'amabisi twayazanye. Twazanye n'amabisi. Amabisi yaje babwire yandagezweho ugenda wagira ngo uri mu ndege. Oya ntabwo yandi ibintu twe dufite zazo twazanye za drone nshyashya. Okay, rero gira icyo ubwira umufana wa Rayon aho ari hose. Oya twiga abafana bose n'abano ba Nyamirembe bose baze stade ku mahoro. Utareba match no munsi ibirori birari, cyo kurya cyari byo kunywa birari, abahanzi babonye ko twashwanyaguza hose. Toka. Abafana bayanga nibambona bagira ngo twazanye. Baragira ngo twazanye ariko rero ntabwo umeze nka Kofi Olomide. Utajya ngo ndi Kofi. Utayivuga ngo ngumeze nka Kofi. Wapi uri gusa nka Neymar. Ubu Neymar nta kibazo, Neymar azaza mu Rwanda ejo bundi. Neymar uno munsi uratera penalty. Penalty. Ikarime kamangere ku mahoro. Okay. Sawa, tushimiye Ferguson waduhaye no mwanya ugiye kugutamo kuko nawe n'uyu Nyamirembe bose ubabwire unagacisheho bajye baza bahaye neza, afite ibyo kurya, ibishyimbo nta yindi bintu byose. Okay. Ahubwo nasiko ndabwira avuga nasiko izaze imenemo hano hose. Sawa, ubwo ngubwo ibyo ngibyo nta kibazo. Rero reka tubashimire. Nabashimiye kuva kare. Okay. Inshuro zingahe? Inshuro zingahe wanarakaye? Ntarakara. Bona aba perezida afite darakase na pe atombe ni pyramide ni pyramide. Ya kipe yawe uvugira.